Aimable ameze neza, nawe areba uburyo ameze neza, aheraho ahagarika imyitozo, bigora komite. Binavugwa ko yanagumuye bagenzi be. No kugumara bagenzi. Yego. Bavuga ati imyitozo tuyihorere kuko baduhembye. Kagiye akise. Yes, akaza uwo bita Bugingo Hakimu, BH 24. Hakimu yamaze gusinyira ikipe imwe imbanziriza amasezerano. Hari ikipe ngo yasinyiye pe. Pre-contract. Yaranabibabwiye Hakimu, abishyizeho umucyo, aravuga ati Hano mu Rwanda? Hano mu Rwanda. Ni i Kigali. Ngo bagiye kumwongera amasezerano, aravuga ati rero njyewe. Urayizi se ngo uyimene hano? Ikipe havugwa iki? Havugwa APR. Havugwa APR ko yajya gufasha Claude kuri gatatu, ubwo bakaba abakinnyi babiri nyine bagomba guhanganira umwanya. Rwose yababereye imfura, aravuga ati njye sinkihari. Nicyo ashinjwa. Ombolenga Fitina. Fitina ashinjwa iki rero? Ashinjwa gutanga amakuru y'ikipe. Twabigarutseho. Kuba adversaire yamugeraho, gutanga amakuru agatanga y'ikipe amakuru kuri y'ikipe. adversaire no kuyobya nawe umuganga. Abareba baravuga bati umwarimu wacu twari dufite Ombolenga yaramuyobeje, amujyana ahandi hantu kuri adversaire. Zo ni iza ndani z'abareba bamenye. Uyihe match se? Urumva ibyo byihorera. Ni kuri derby. Ni kuri Urumva? Kuri match ya Peace Cup. Bavuga bati Finali. Finali. Kabisa. Yarebeje umuganga wa Rayon. Bana. Aravuga turiya muntu ni wari umaze iminsi adufashe izi match dukubise, nimutamutwara ntabwo tuzagera ku byo twiyemeje. Urumva unomborenga hakaza Kanamugera Rogers. Roger arimo. Roger baragira bati tugiye kujya muri CAF Confederations Cup, dukeneye nimero 6 kabisa Bakoze utandukanye n'urwego rwa Kanamugire Bakoze Roger. amakosa. Urumva? Urumva? Bakoze amakosa akomeye. None se ko bose bajya babazana tukabona bari hasi? Kanamugire Roger Bikarangira n'ubundi ni Kanamugire umukinnyi Roger. mwiza W'umunyarwanda. w'umunyarwanda ukiri muto, w'umusore w'umuhanga. Abafashe umwanzuro wo gukura Kanamugire Roger muri Rayon Sport, mufashe umwanzuro utariwo. Bisubireho. Sha, nanjye ndabona rwose Roger. Niba Kanamugire Roger mwamushyize kuri lisite y'abavamo. Arashinjwa iki mbere na mbere? No nyine urumva bakeneye Donc ni calibre. Uvuga ngo nta kosa we. Nta kosa rwose, ni calibre y'abakinnyi Ni bakeneye. calibre. Ni calibre y'abakinnyi Nakubwiza bakeneye. ukuri. Abakinnyi b'abanyarwanda ni imari. Kanamugire Roger, umwana w'umunyarwanda uhamagarwa aho rukomeye agatabara igihe ba Richard bara baravunitse n'abandi. Oya, ntari ama rotation N'ama rotation y'abanyamahanga ni iki? Umuntu bita Kanamugire Roger yagutsinda, yagukinira match zimwe na zimwe za Marine, za Etincelles, zande zande, za Muhazi, zande Ushobora zande. kutabanza ariko ni backup nziza, yaba ari backup ndakubwiza nziza. ukuri, niba hari umuntu wamushyize ku rutonde, Ariho. ndakunenze. Ariho. Sinzi uwo ari we, ariko ndamunenze Urumva? rwose. Icyo na Araza umuvandimwe w'umunyamari witwa Suleiman Dafe. Arashinjwa kuza afite imvune rwose. Akayihisha. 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 Yaje ngo yaragudutse pe, yaje nta buzima afite. Cyane. Ariko ubundi iyo bakora test médical ubanza batari no kumuha amasezerano. Yahishe amakuru. Yahishe amakuru yuko yavunitse. Test Eberi medicale. wagira ngo yakoranye n'inzego z'umutekano n'iz'abaganga. Iperereza rye. Test médicale. Ako Amakipe yo mu Rwanda ajya akoresha medical ibere test. ibintu byo gushaka inyito z'amakosa ubigendemo gake. Ese Ashobora kuza kuvuga ibigize icyaha. Akaba yakurikiranwa n'inzego. Fande Murangira. Eberi uburyo arimo kubimanuka, banza ari inzego bakoranye rwose. Urumva? Ariko Oya. ikipe mu Rwanda Yego. ikoresha test médical ari Gasogi yonyine, Gasogi United. Buri mukinnyi uje akora test médical. Rwose Dafe yahishe amakuru, yaranavunitse. Aha, hanyuma akaza n'umuvandimwe Musa Haruna Majaliwa. Musa n'Amajari yaragiye, yananiye ikipe. Ariko bigomba kuba official. Nawe yateje imvururu muri komite. Yarananiranye. Nawe yarajagaraje. Yarananiranye Hanyuma cyane. abandi nabo Yagaragaje komite. harimo Master. Master. Mwana w'ikipe se baramubura? Mwana w'ikipe. Undi ni Haji, nawe agomba kugenda. Haje bashinzwe iki? Baretse gatoya twumve. Haje ashinzwe Haji nawe ashinjwa kuvugana n'amakipe hagati muri saison. Uvuga ngo kuvugana n'amakipe amushaka hagati muri saison bikamusubiza inyuma. Bigatuma atakaza concentration. Haji ashinjwa kwigumura. Haji ni umukinnyi Rayon Sport yatekerezaga kongerera amasezerano no kumuzamura. Haji yabonye umwanya ubanzamo muri Rayon Sport, atangiye gutsinda ibitego No mu gutsinda Mavubi ama match. yatangiye kuza. No mu Mavubi yatangiye kuza, ajya kubwira komite ngo munyongeze umushahara. Noneho mu gihe babikonsideraga ngo batangire kureba aya mafaranga bamwongerera n'ayo yasabaga, Haji bikiri muri process ahimba imvune. Muri iyi mikino ya nyuma murabizi ko atakina, ahimba imvune ngo yaravunitse. Ngo y'urutugu, yabeshyeraga ku rutugu, ngo ntabwo yumvaga neza ku Baravuga rutugu. bati Haji uyu muntu twarimo turatekereza kongera amasezerano akabeshya, ntabwo ari reliable. Nicyo ngicyo rwose. Twagiye. Yes, abandi bagomba kugenda nabo kandi baje nyuma bikananirana ni Asanana na Jalo. Sha, Rwose ngabo, asana na urwego rwabo ruri Ye hasi. rwose. Ntacyo bashinjwa Asana n'urwego ruri hasi. Asana n'adukuyemo imipira jye nawe. Sha, wasanga rwose Umudomino uramurusha. Andusha Kurusha six packs. Andusha one pack. Urumva? Ari hasi cyane asa Undi, na nasa. ugomba kugenda, bari baranamutije birumvikana, nigana ijuru, urumva? Ama ni ikipe. Amutije muri ubwo viziyo. nawe azagumayo, azashaka indi. Agashaka indi kipe. Undi ugomba gusohoka ni Sefu. Ego, Sefu. Sefu nawe n'urwego. Sefu asoje amasezerano kubera ko yarasinye umwaka umwe, asoje amasezerano, ubwo rero ntabwo bifuje kumwongerera Ni urwego Yes. nyine, Ni urwego niyo ruri ngingo hasi. imugora. Undi ugomba gusohoka ni kapiteni Kevin Muhire, nawe agomba kugenda. Kubera Kevin Muhire asoje Ariko yantunguye. amasezerano. Kevin Muhire buriya arasoje. Ntabwo bifuza kumwongerera. Noneho ntabwo ari kutabyifuza. Kevin nk'uko bisanzwe buri saison irangira afite ikipe Yo hanze. bavuganye yo hanze, akababwira ati rero arabanza akajya gutera amezi nk'3, akazagaruka muri Rayon Sport. Oya, nk'ubu aravuga ati biramutse bidakunze nakongera amasezerano, amasezerano. ariko ku kigero cya 95% ngo byarakunze pe, yamaze kubona ikipe azakina yo hanze. Nta kuntu bitakunda kuko n'aba agent ba ekipe ya Elmeha baje kumureba, $200,000. Elmereke yo muri Axel, ibyo bintu byawe. Niko bimeze. $200,000, $200,000 agomba Muri kugenda. Sudani? Mwene ucaba. Kevin Muhire asize n'ababwiye ati mujye rwose mushyira hamwe, yabahaye ubutumwa, komite yahaye ubutumwa, aravuga ati ntimugacike intege hagati muri saison, biriya bintu si byiza, Amagambo kandi mube hafi atarakunzwe rwose n'abareyo kandi mube benshi. hafi y'ikipe. Ariko ari amagambo uburyo ariko ari yatangaje. amagambo yariyo. Ni gute match ebyiri ebyiri za nyuma za wiklo, murabizi ko ari njye wazikoze i Nyamirambo. Twarazikoranye. Match ya Vision twari turi kumwe, match ya Vision Iya Bugesera, iminota 33. Ya 33 ya Bugesera haje Perezida Tadeyo na Roje umwungirije, bo baraje kuko Sibo bari bemerewe kubera ko cyari igihano, nibo bari bemerewe. Ariko kuri match ya Vision nta waje, kuri match ya Gorilla nta waje. Nta muyobozi wa Rayon Sport uhari. Yes. Hari Eric Gisa. Hari Irambona. Gisa Eric Irambona. Technical administrator. Hari. Noneho hari Iyo za ngendo ndani mbari. mutamenye, turi kuri match ya APR na Musanze ejo bundi ku Mahoro. Aya. Ngewe muri kamera zanjye z'umutekano, muri CCTV cameras, urumva, nagize gutya mbona umuntu witwa Tadeyo, urabona muri za kaburimbo z'inyuma ya stade hariya. Kuri match ya APR. Ari kugenda ebana mwendo wa pole kabisa, gake gake. Kuri treble celebration. Gake gake ari gukata ari inyuma, ahura n'umuntu umwe w'inshuti ye, aramubwira ati perezida bimeze bite ko utaza kureba match kandi ko ufite invitation? Tade aramubwira ati have have, hari utugahunda tw'akazi njemo hano, hatagira n'umuntu uzavuga ko wambonye babonye hano. Ese oya, ese match Bacitse ya Rayon intege. Sport yari kare kuba yareba match ya APR, nta ibyo njye numva nta kibazo kirimo. No, Ahubwo ikibazo niyo kiri yayirebye rero. Ikibazo kiri kuki atarebye match y'ikipe ayoboye. Nibyo Kevin nyine yamubwira. Aho kuba yareba match ya APR, njye numva nta kibazo. Byaranze, bari arega bacitse intege sha, bacitse intege nakora. Sha, Kevin abasaza bahaye Keve ubutumwa rero kabisa. aragiye, nubwo abareba batabyishimiye, abareba baravuze bati Keve Azagaruka. ntabwo wakagombye kuvuga aya magambo. Keve urabizi, kuri buri match rwose twakugeneraga amafaranga agera mu $1,000. Urumva buriya Keve ayo mafaranga ngo buri match Rayon Sport yatsinze yitwaye neza, Keve 1000 ngo barakimuhaga. Bakavuga bati Keve uri mu bantu twahaye miliyoni 20 kuri saison imwe, ubundi aya mafaranga bati iyo abarundi ntabwo byari gukunda. Noneho bagera inyuma, hasebya ko banakabije abareyo, aravuga bati Keve twaranagufashije muri iriya business yawe y'ibara ufite hariya mu mujyi, urabizi ko twaguteje imbere. Uri kumva abareyo baragenda bakagiramo inyuma bati rwose iyo tutaza ngo tuhataramire ko warasize ingufuri, ariko ibyo ngibyo nanone Uzi ko amafaranga bahaye Keve ku mwaka umwe yaguzwe abakinnyi batatu muri phase retour. Buriya naje kumenya ko Adulai Jaro, Asana na Inosa na Biramahira Bedi na Suleiman Dafari bane ntabwo barangije miliyoni 21. Ndazi kubarira. Abedi yahawe 2,500,000 kugira ngo asinye, 2,500,000, urumva? Hanyuma aho bita Suleiman Dafe yasinyiye ubuntu bure, nta kintu kimwe bamuhaye. Ni umushahara gusa. Ni umushahara gusa bamwemereye, bamwe tuzaguhemba aya, ntacyo bamuhaye. Ubwo ziracyari zingahe? 2,500,000. Asana na Inosa barazamuyeho gato kubera ko yari avuye muri Cameroon, bamukabirije mugenzi we uyu mu Aziz Basana avuga ati karawuzi, bamuha miliyoni 7, urumva? Ziba 9.5. Izi 9,500. Uwabahenze rero ni Adulai Jaro, bamuguze miliyoni 12. Buriya niwe wagerageje kubahendamo 21,500. Umwataka ukiri muto. Ari bane. 20 yashakira Hanyuma Rayon Sports ibibazo by'ubwami. Usigaje nde? Nsigaje babiri kuri lisite yanjye. Uwa nyuma kuri iyi lisite, undi namugaruka mu kanya, yitwa Serumogo Ali Omar. Serumogo Ali Omar. Asoje amasezerano, ntabwo rwose bifashe kumwongera amasezerano. Ntacyo bamushinja. Ntacyo bamushinja, nuko asoje baravuga ati tugende, ntacyo ujya gushakira ahandi. Hanyuma Uwa nyuma. umuntu witwa Basane, ngo mbere y'uko asubira iwabo muri Cameroon, ngo yasabye ko basesa amasezerano, ariko Rayon irabyanga kugira ngo azagera gute? Basane Kugira ngo Kuranya. izamugurisha, ko hari n'abo yababwiye ko afite deal, yifuje nyine ko batakomeza. Kumugurira undi rutayizamu bazajya bakinana baringane, Ukina na bagashyirana babiri. Forunganye. Ukina na Forunganye, bakaba ari abataka babiri bagomba kugenderwaho. Bagasanga rero gutungana Abedi atazakina biragoye, ariko ibyo birahura n'ibyo tujya kujyaho mu kanya. Rayon Sport irifuza gutunga abakinnyi bake muri saison. Ubu yari ifite abakinnyi 35, ariko saison itaha ntabwo ishaka kurenza abakinnyi 25. Uribuka Urumva, 25. Rigana ari hano. Akanagabanya.